Aho chérie. Muraho neza. Makuru? Musaza. Chérie. Ni meza. Mbona wagiye kuri telefone cyane, chérie. Yego, iterambere nanjye ryangezeho da. Niyo mpamvu utakinyitaho. Reka mba ndi gucata, ibyo se ni ibiki uri kumbwira? Uri kugira gute? Mba ndi gucata. WhatsApp yaragakemuye? Yaragakemuye rwose pe. Ya. Sha, iterambere ni ryiza. Niyo mpamvu nta mwanya ukibona wo kunyitaho. Umwanya w'iki se? Wowe wajya ubikora, ubundi urambaza ibiki? Ibi ntabwo ndaza kubyemera, chérie. Ariko wajya Izi ureka. Telefone aho zaziye ntabwo mukita ku bagabo. Ariko wajya ureka tukagendana n'ibigezweho ubundi, wa musaza we. Aho tace zaziye usigaye ngita umusaza. Noneho iterambere se ryatuma unyita umusaza? Sinyiri umusore mbese muri make? Yego muzehe Rwabukamba, ahubwo ngiye kukwita Rwabukamba kuko iryo zina niryo mbona rigukwiriye. Njyewe mbaye muzehe Rwabukamba, umusore wijigija nkanjye? Zana niyo telefone Umva, yawe. reka nkubwire, telefone nayiguze yanjye. Wayiguze aho waguze mu mutungo yanjye? Mpereza hano. Iryo si uzongera kurizana. Mpereza, nayiguze yanjye. Wayiguze mu mutungo wanjye. Umva rero, nimba uyikunze ngo genda, reka nawe ukane basigare. Oya, umva mukecuru, umva hatagira abaturanyi baduha urw'amenyo. Baguseka nyine, none se Ntabwo imyaka ufite ari iyo kwahukana, mukecuru. Mbabarira rwose, utaneza abaturanyi. Nose ko ari byo washatse, yigumana nyine abaturanyi, ubwo ngubwo bashimye yuko baduseka. Ngaha akira telefone yawe basi. Mpereza nyine. Amahoro akunda aboneke mu rugo rwacu. Mpereza. Utahukane. Mpereza hano hano, mpereza gusa, wigira gusa. Ariko agasuzuguro kagabanye, agasuzuguro kagabanye, ukagabanye. Yego. Uri kumva? Ukuntu nkuye muri mood, aya mafaranga nakuye muri Equity, niho nari narayizigamiye. Noneho kwizigama ni byiza. Ni byiza cyane, nawe uzizigama, ahubwo ujye ureka kujya kuyanywera uyapfusha ubusa. Ese nyanywera imbutabuta? Imbutabuta gusa. Eh. Umugure se n'ipantaro. Ngo n'ipantaro sizi? Iyi nambaye si ipantaro. Iyo iryo cupa. Iyi ntabwo ari icupa. Iyo sekuru. Oya, iri ntabwo ari icupa, izi nizo zigezweho. Ese? Eh. Sawa rero, ngaho ubwo ni uko nabyo, nawe ubwo nibyo bizajya bikubera. None nkubwire muzehe, icara aho ngaho. Ubundi se wajya umbwira neza gutyo? Mbese uba wazanye amahane. Yari amahane ngira ariko. Wajya ureka urugo rwacu rukaba urw'amahoro, rukaba intangarugero. Nicyo ugiye kumbwira? Hari agatekerezo nari ngize. Kameze gate se? Ureba nizigamye muri Equity nkaguramo ino telefone, warese tukajya kwizigama no muri Ejo Heza, tukazagira amasaziro meza. Aho ndagushimye, mugore mwiza, ngo wahaye inka y'ubugondo. Nuko nuko. Ngo wahaye inka pe. Umugabo mwiza. Kare kose se. Ngo wahaye inka, chérie. Yego. Agatekerezo keza uzanye noneho. Reka twicaye tukaganira, nta kibazo twagirana. Uzi ko aho twabaniye numvishe noneho uvuze ikintu cy'abagabo gifatika. Nibyo. Nibyo pe. Ejo ahubwo uzajye kwiyandikisha muri Ejo Heza, ikibazo kizajya kiba hano mu rugo tuba twicara tubanze tukiganireho. Tangira. Reka twicaye tukaganira, ingo zose zajya Ugiye kuvuga. Yeah.